I do love you and I will always do. Yagijera. Ndagukunda kandi nzahora ngukunda. Yego. Nuko ngukunda kandi nzahora ngukunda iteka ryose. Asa. Kandi ndumugamba asa. Ntabyo. No gutegura ubukwe bwanjye. Umugabo nagiye kubereka umugabo rimwe ubwo bari batumiye bakeya nibo bamubonye bamwe nahavuye avuga ngo ngiye gushaka umuzungu ni byinshi ku buryo nasigaye bamwe haba abo tuziranye baho bakanyandikira kuri WhatsApp abanyeshuri twiganye Imana ihabwe icyubahiro iguhaye umugabo w'umuzungu ngo yaba ati mufashe tuyishime nyine ntago nuko ubwo yabigambiriye bose iyo bakubwiraga ngo umugabo wawe ni umuzungu bose bisaga iki njye numvaga ari ishema ntabwo benshi benshi nivuga ngo twabonye ngata ari we ngo ibiki n'ibiki ntabyo nigeze numva bavuga bo baje no mu bukwe bazi ngo ngiye kubana n'umuzungu nyine ngo nuko niba ari uko babibona nyine ngo niko biri nka data gusa nicyo nshimira imana nta bintu biri negative nta bigambo bibi byo kunca intege bigeze bituruka ku ruhande rw'umuryango wanjye haba n'inshuti zanjye wenda ziri kure zitari nk'abinaha wenda uretse abo tubana nibo bari bamuzi ko yazaga kunsura bakabona yansuye neza kandi nabo nta n'umwanya nari mfite wo kubaha ngo ubambwire ubangire inama njyewe nakuze n'abantu ba mbere batanze ikiganiro mbere barabivuze nakuze ndi umuntu ugirira icyizere guferinga ni ko umuntu wese yaferinga waba ufite ubumuga udafite ubumuga guferinga byakubaho ntabwo rero mu rukundo nabivuzaga n'intuza nta ngo wenda umuntu anyanze ko mfite ubumuga ushobora kuba ariko ni n'ubu udafite ubumuga nawe umuntu wiwe yamwanga umukobwa yamwanga cyangwa akamukunda yego nta muntu ukundwa n'abantu bose nta n'uwangwa n'abantu bose uko byagenda kose buri wese bafite uwo yaremewe kubihuza rero nuko abantu bakavuza ngo bibaye kubera ko afite ubumuga cyangwa adafite ubumuga keretse kiba ku bantu bafite ubumuga gusa ariko ku muntu udafite ubumuga w'icyo akoze cyose gihita gikunda aho wenda nabyemera ariko nimba uwo ari wese udafite ubumuga nawe atereta bakamubenga ntufite ubumuga niba mutereta ntibizabe nkuru kuko iyo ni ikintu kibaho ku isi so ikintu rero ndakunda kwemera wenda ndakibwira abakunzi ba Baraka TV ku muntu ufite ubumuga iyo akoze ubukwe by'umwihariko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu usanga rero byabaye inkuru ngo ashatse umukobwa mwiza ngo ugenze gutya ukumva nyine babifashe nk'aho ari ikintu kitaba kidasanzwe ariko ntabwo ariko bimeze kuko umuntu we ngiye sindi mwiza se yizumva ngo mwashatse ngo umuntu ufite umwana umuntu ufite umugore wenda bw'ingingo runaka yaza n'umugore none ngo wa muntu ufite bwa mungu yashatse umugore mwiza ngo yitangaze kwibaza ngo umuntu se ni mubi none bakajya bareba ishusho y'inyuma nta ibihuriye n'intekerezo z'umuntu n'imiterere y'umutima w'imbere numvaga rero ngiye kompetisi nakuze ngomba gukompeta mu rukundo uko byagenda kose kandi ikintu naragikoze namukuye mu bantu benshi zane kumvana mu barokore ukamuzana muri katolika yesi reka nizere ko gahunda zimeze neza reka nizere kuri amahoro ukurikiye Baraka TV ibice byose dukurikiye uherereye mu abari mu Rwanda bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda reka mbashimire kudahema kudukurikira reka ngushimire wowe udahema gutera inkunga Baraka TV mu buryo bumwe cyangwa se ubundi abadutera inkunga yo kureba ibiganiro byacu abadutera inkunga y'ubufasha kugira ngo ibyo dukora bibagereho neza reka mbashimire mwese aho muherereye abari mu Rwanda abari mu bice bitandukanye by'isi abari muri Afurika abari muri Australia Amerika Aziya ahantu hose dukurikiye uherereye reka nizere ko umeze neza cyane uno munsi rero nago hashize iminsi myinshi mubonye kuri Baraka TV video twashyizeho twatashye ubukwe bw'umusore aya ntagakize umusore yabaye umugabo yitwa Sharire rero reka tumushimire yanatwakiriye mu rugo mva ndizera ko mbaye uwa mbere mu bashyitsi b'uru rugo murakomeye mashimimana yego
Murakoze cyane kutwakira. Ni karibu Baraka TV. Uru rugo rero nago mwishingiye mwarabanye rwose n'urw'abakristo. Reka nze dusabe madamu wanyu dushyire imbere y'Imana buriya ngo umugore niwe nkingi y'urugo mu isengesho. Imana dushyire imbere y'Imana. Mana turagushimye turaguhimbaje tugushimye kuri Imana igira neza tugushimye ko uri Imana yaturinze iminsi yose yatambutse byinshi twanyujemo byahegaga ubugingo bwacu ndetse n'imibiri ariko Uwiteka Imana watubaye hafi ugendana natwe mu nzira zose nta bikuba byacitse Uwiteka Imana nuhabwa icyubahiro Mwami Imana ngiye kugushimira kubw'abashyitsi wahashoboje kugera muri iyi ngando Uwiteka ni inzira nyinshi banyuzemo wabarengeye ubana nawe nabo mu nzira bagendaga ku byuma bitavuga ariko wabereye Imana izina rya nirihabwa icyubahiro nyemerera data nyiringabo ikiganiro kigiye kubera ahangaha uru kubane natwe Uwiteka Imana nyiringabo reka ibiri buvugirwa ahangaha bari byubaka imitima y'abantu Mwami Imana nakubwira byinshi ariko ibikwiye urabizi kubiduhana n'abakwizera ku bwa Yesu Kristo Amen ntacyazo murasubiza umutware mikrofone ya turayimuharira n'umutware urugo njye nawe turasangiriye mujye murakomeye yego murashima Imana ajya nyifata gutya nta kibazo ubu ngubu barajya babyumva murashima Imana yego Imana ishimwe shari murashima Imana namwe Nje ndabazi rero nkuko natangiye mvuga amazina yanyu kugira nabaza kuduba badukurikiye batabasanzwe babazi ndabasaba mutangire mwibwira badukurikiye kugira ngo ikiganiro kize kuba kize batwumva babazi Murakoze amazina nitwa Charles Komeza Usenge Charles Komeza Usenge nkuko nabivuze abandi umugabo w'umugore umwe ati ndi umugabo w'umugore umwe nange muratwibwira Murakoze nitwa Nyirigira Josiane nkaba nshima Imana kubw'umugabo yampaye we ntabwo uri umugore w'umugabo umwe ndi umugore w'umugabo umwe umukandikaye neza n'umubwira ati ubu ngubu koko nabaye umugore ati unabaye umupapa ariko ariko umuntu naba umugabo padiri cyangwa pasiteri ajye mwemera kwambika umugore impeta ntaba birangije yego yamaze kuba umugore uwo mugabo wayimwambitse cyangwa ubona umugore yamaze kubyara oya kuko abaye ye umugabo wayimwambitse abaye yabyemerewe imbere y'Imana n'imbere y'amategeko aba yaranyuze akabanza akayabona niba mubona arebye Nijati yambaye impeta yagiriye ya fiancée niya mariage rwose Josiane yarafashwe Charles rero tuguhaye ikaze none kuri Baraka TV ntago ari ubwa mbere abantu bakurikira Baraka TV baraza kubabona amasura yanyu cyangwa se ubwa mbere nyine baraza kubabonye isura yanyu kuri Baraka TV hanyuma rero bwashize icyo baboneye yari ku bukwe bwanyu mwari mwakoze ubukwe bwiza cyane ubukwe bwiza cyane kabisa reka njye nshime Imana kubwa buraya bukwe namwe ndabizi ko mwayashimye abantu bakurikiye video kuri Baraka TV barabibonye ko yari ubukwe bwagenze neza cyane hanyuma rero nkuko natashye ubukwe nanze kujya kure y'umuryango none nabasuye sinusubise ndi bantu babasuye vuba cyane ra uri bantu baje tukiva mu kwezi ka buki mukiva mu kwezi ka buki kwezi ka buki ariko kagenze neza kwagenze neza twavuye hano dushakana ho kujya kugira ngo ibintu bigende neza twitekerezeho dupange gahunda z'ibyo gukurikiraho mugiye mbere utari washyingirwa yumvaga ngo umuntu agiye mu kwezi ka buki watekereza ko yagiye mu biki njyewe nirindaga kubitekerezaho cyane numvaga ari gahunda zawe nyine ariko nari ntarasobanukirwa nyir'izintu byo wabagiyemo ariko ni ibintu byiza cyane maze kubisobanukirwa se babwira iki umuntu ufite amatsiko yo kuzajya aho ngaho umuteguje iki ni byiza kujyayo ni byiza ufata umwanya uhagije wo kuruhuka ama stress menshi aba yubakuba aranyuzemo ariko icyo gihe ufata umwanya wo kuruhuka mukaganira n'umukunzi wawe ku buzima mugiye gufonda buri imbere ibyo muzamugasetinga intego mugiye kugenderaho
ibyo rero birabafasha cyane pe birafasha Ose abantu badakora batagira hano umuntu cyangwa se ngo bajye gutembera nyine nkuko tubyita bajye bakora ukwezi kwa buki ntago basetting intego ngo bicamo eh bicamo biterwa n'ubushake bwabo ariko nanone burya mu buzima hani umuntu ni ikintu ni igikorwa kiba kibayeho kitazagaruka buraha uko umuntu agenda akora n'intambwe agenda atera umuntu abagomba gukora mesheke mu gihe abonye amahirwe uko n'icyo gihe kiwe n'icyo gihe cye kiba nyine abagomba kubikora yatabikoze rero habaho kuragreta akicuzwa bati iyo mu gihe runaka zavuga ati iyo menya kiriya gihe nkaryoshye nanjye nka ibi bikaba iyo bitabayeho rero ni kwa kuragreta kujya kubaho mpamvu najya nshishikariza abantu bitewe n'ubushake bwabo n'uko babyifuza kugira icyo gihe uwo mwanya wo kubanza kuganira no gutegura imbere haho hazaza Zani yavamo masenge mwiza Charles Mukanya yari warabivuze uti ndi umugabo w'umugore umwe bubatse urugo nk'uko twabivuze cyangwa se nk'uko abamaze kubabona kuri Baraka TV bamaze kuba babisobanukirwa ni igihe wateguye cyangwa se ni igihe wifuje kuva ryari kugera bubatse urugo murakoze umuntu akivuka hari ibyo bintu bakeneye mu buzima ahabwo ari mu burenganzira ndetse niba bikeneye mu buzima inzira y'urugendo rero no ku mugabo biba birimo uko byagenda kose ngikura nzi ko ngomba gusasha ku rugo nzi umukozi bakorwa nk'ibisanzwe uti ngikwana nzi ko mbanza cyangwa umuntu uza mu ntego zanjye nk'uko umuntu arurese avukanye navuga inzira zacamo nicyo cyari kibanze ngomba kuzakora cyari kibanze hanyuma rero bishobora kuba ari atari wo mwaka byabereyeho ariko igihe watangiye gutekereza uti ngiye kubaka urugo noneho nubwo bitabaye mu mwaka cyangwa se bigatindaho uraza kutubwira uri kumwe na shari wawe atubwira nimba ari we wa mbere mwakundanye gahita ushinga urugo niba andi wagiye urikumva abasore nyine urikumva inzira bari nyinshi turaza kubisangira none ni ryari wavuze ati mfashe decision urikumva iyo ni imimerere cyangwa se nuko umuntu aremwe umuntu muzima aratekereza kugira umuryango atekereza kugira urugo ariko hari kubitekereza no gufata decision noneho waje kumva kufashe icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye gushaka ryari Josiane twari tuziranye dushize nko mu myaka ibiri gukirengaho umuntu tuziranye ariko muri iyo myaka ibiri ntabwo twari byari ibintu nyine bifite icyerekezo kizima habagaho kwanze kureba kwigana noneho biba ngo umukuru hashize nko nka 2019 2024 niho natangira kuvuga ati igihe tuziranye nibura dushobora guhindura icyerekezo kikaba icyo kwerekeza ibyo kumenyana gusa tugatangira gahunda z'ubuzima nshobora kuba utabimubwiye Josiane mukobwa wa mbere akundanye nawe ntabwo ari wenyine n'abantu benshi ariko umuntu aba agenda areba ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo afate uwo bazabana ibyo byose ubwo rero mubahize abandi muri ibyo byose niwe waje ku isonga nuko Josiane bicyamubonyemo bidasanzwe waburiye mu mwabo bose bari batambutse abakurikiye Baraka TV nabo barabyibonera ibyo babona inyuma n'imbere niko bimeze ni ibintu nibura nka bine ibyo rero nahise numva ko nta yandi mahitamo ari we muntu ugomba kumbera umugore yego ni byiza cyane reka tureke kukubaza byinshi byo byanatagira ngo nakwibasiye bati kuki wasiye umugabo wanjye reka na Josiane nawe tuga Josiane hanyuma rero igihe kirageze nyine ushatse urugo nk'uko ubitubwiye mu kanya tundi umugore w'umugabo ikintu cyongera ati ndi umugore w'umugabo kabisa Josiane watangiye kurambagizwa ryari wowe warambagijwe sharire mu bana nk'umugabo n'umugabo mwamenyanye ryari mwakira ute nyuma na mbere ya sharire ubu ni mbere kuko nyuma nta wundi uzaza ntabwo uzabaho mbere ya sharire ntahandi mwari mwabanye nawe uragiye kutubwira nyine nk'ibyo sharire n'ubundi yatubwiye murakoze njyewe natangiye kurambagizwa kera navuga ko imana yampaye igikundiro ku basore abasore barankundaga
ariko ura no gusenga ni byiza ni byiza ashari twari tuziranye bisanzwe nkirangiza kwiga turamenyana ko twatubana ari ukuvugana bisanzwe ariko ndibuka 2020 narangirije igitekerezo cyo kubana ukemera nkazamubera umufasha ndarabitse nuko nari muzi mu mutima wanjye pe abandi bose twubakandambagiza ariko kubera umugambi w'Imana ntibigere ku ntego babaga biyemeje ntibikunde Sharire rero yaje ukigiye nticyambwira igitekerezo cyiwe kumva namubera umugore te no kunari muzi ngo nta mpamvu niwe yatuma tutabana koze Sharire niki yaratandukaneho na bose bari baragiye bageze igikundiro nibyo abantu bagukunda niki yabonye muri Sharire yarasumbije abo bose baje bagukunda bihe bigahita ibyo mwasezeranye ntibigerweho niki yabonye muri Sharire cyatuma uvuga ngo uko byagenda kose ndamuhitamo kuko hari tandukaniro rya ryiwe nabo nari kumwe nabo bahise nakiri kumwe nabo Sharire kintu namubonyeho mu gihe cyose twamaranye tutari kuenjoying urukundo nyirizina nk'abari mu rukundo bafite intego yo kuzabana n'umuntu ufite ukuri yambwiza gukora mu bintu byose kandi nta bintu by'uburyarya yagiraga turageze no amaze no kumva ni igitekerezo cyo kuba twazashinga urugo mu byambwiraga byose nasangaga afite atandukanye n'abandi bose uko umusore niba mukunda nyaka kubwira ati giye niki tuzatera intambwe y'intiyi icyo giye cyagera ugategereza koko ibyo yagusezeranije bigera bikora ukabibura ariko Sharire we yaje akiyansabye ku mubano ndabyemera ariko niba asetinze tugiye iki niki yakoraga ibishoboka byose nkabona ko afite intego kandi akakora ibishoboka byose kugira ngo intego ye igerweho rero nabonaga ikintu atandukanye n'abandi bose nuko kuravuze cyangwa ijambo avuze rarikurikirana akarihuhagararaho nta bintu byo kujarajara ngo ambwire ngo burane kubiteye n'ibi ngo byahindutse ibyo ntabwo byigeze bimurangaje niyo mpamvu nabonye ari ukwiye guhiga abandi bose kugira ukuri nicyo cya mbere namubonye yego uti kugira ukuri nicyo kintu namubonyeho twumvise rero icyo wamukundiye atugiye kugaruka ku kiganiro tweza tugera mu kandi kanya twa turi off mic twa turi nyuma ya kamera ariko nanone nyine tugiye kubiganiraho kugira ngo abadukurikiye nabo bashire amatsiko cyangwa se ducurujije twa n'ibibazo twaze twibaza ariko biba byiza iyo tubisanyije na societe kugira ngo nayo ije imenye ukuri cyangwa se itafata ibyo hari ukuntu umuntu afata ikintu atarakigiraho ubumenyi cyangwa se atarakibonaho amakuru eka maze kubona makuru nyine hari ukundi kuntu ahindura intekerezo Sharire rero akugejejeho umushinga uko mwajyana mwarambagizanya bikaba kugira aho mubanye nk'umugore n'umugabo ariko tutirengagije ko Sharire bayeze mbwira ati njye iyo umuntu avuze ngo umugabo wanjye afite ubumuga bw'uruhu rwose ntabwo nsinzi icyo abashatse kuvuga ariko tutarabyirengagiza nyine turebe ko bihari bivugwa Sharire nyine nk'uko twabivugaga uramubona nyine umugabo rwose ufite ibitekerezo ndetse ngishariye twaraganiriye nta nubwo bisaba kuganira gusanura muri ibyo mu bikorwa bye mu bukwe narebye uko yanyakiriye hano Sharire n'umuntu w'umugabo pe wahisemo neza nanjye reka mbikubwire arakoga mu bukwe bwanyu bambwiye ati Josiane aduteye agapapu nanjye rero mu kuba uko Sharire ateye cyangwa atari we wiremye nyine niko yisanze afite ubwo bumuga bw'uruhu we ukibona akugannye nk'umuntu mugiye kuba inshuti byakiriye ute nge buriya ikintu cya mbere nagenderagaho mu rukundo nkundana n'abantu ntabwo nagenderaga kuri physical appearance uko umuntu agaragara inyuma cyangwa ngo ngendere ngongangazi ngongifiringo kubushoboza afite umutungo afite hagari cyo nagenderagaho nagenderaga
ukintu cyo kure niba umuntu se yashobora gupraninga ikintu gutegura ikintu azageraho ese koko icyo kintu akigeraho ese mu afite kuba yarwana kugira ngo agere ku ntego ye nicyo nagendeyeho nako kuvuga ngo ngagaragara gutya ngo ubushobozi ngo ubunubu ngo hagari cyo nibanzeho cyane cyane yuko nanone abakristo dusenga uravyavuye ku mana nago byapfuye kwizana gutya gusa nari mfite amakuru y'ijoro ko ariwe imana ishaka ko ariwe tuzabana ubuzima imana izabidutije kuri iyi si tukiriho nari mfite amakuru nari nasenze ntabwo byapfuye kuza gutya rero niba imana yaranyeretse ko yarantaye ikimenyetso cyo ko ariwe tuzabana nta no kwirirwa ntekereza ngo ibiki n'ibiki nga bindi nahise numva mbyakiriye numva ko nyine ari uwo murongo imana inshakaho nta handi ngomba gukomeza kurebera ku ruhande ngo ngendere ku bindi bindi kandi n'urukundo sevure n'uretse no kuba imana yaravuze n'urukundo sheje numvishe mukunze pe ngiye kubeshya ndabizi ndawukunda hanyuma rero nanjye ndi umukristu nizera imana nizera abantu imana ikoresha hari igihe tubwirwa nk'ibyo bintu wowe ukavuga ngo nta yandi mahitamo na nk'umuntu nyine wakuriye mu nzu y'imana nta gusuzugura ijambo ry'imana nta gusuzugura umuntu w'imana ukavuga ati mbwiwe bino bintu ntabwo ndibuze kubirengaho kuko byavuye mu kanwa k'imana ukavuga ati mbuze uko ngira ndeka nubahe imana mbikore ibyo bintu koko mu by'ukuri ntabwo wabikoze kubw'uko wubashye imana ukirengagiza ibitekerezo cyangwa se n'imyumvire ikurimo aya ntabwo ari icyo kuko nk'uko natangiye mbivuga nakuze mfite igikundiro pe ndambagizwa n'abasore benshi abafite ubushobozi buri hejuru wenda n'uburi hasi nkabibona ariko ikintu cya mbere cyambagaho iyo uwo musore yazaga atari uwo mugisha imana yarabimbwiraga kandi kuvuga kwayo imana igira ibimenyetso bura ibyo bibimenywa cyane n'ababirimo nyirizina n'ababumva ijwi ryayo imana nibikubwiye tuyu muntu ameze gutya nase imana igakoresha umuntu wayo mutanaziranye ikavuga ati uyu muntu umeze gutya ukora akazi kameze gutya even mwaganiriye ibi n'ibi ngibi mutegura ibi n'ibi ngibi yakubwiye gutya mwari muri aha na sinzi niba washidikanyaga ibintu ntibivuye ku mana akambwira ati mufite gahunda imeze gutya ariko ntabwo ari we wawe ndabizi abantu batekinika wenda nka sharira akaba yishakira Josiane cyane ajya akoresha abantu basenga ati muzambwire gutya na gutya babikubwira ko kumva ni fresh nibyo nabyo bibaho hari abantu batekinika gutyo ariko burya iyo usabye imana iyo ushaka kumenya niba bivuye ku mana uyisaba ikimenyetso hasi mana niba ibi bintu ko kubona nta mugisha mbifitemo ikimenyetso ni ikihe ukavuga ati niba kuko nta mugisha ubirimo iki bizagende gutya na gutya cyangwa se ukavuga ati azijyane ntamwirukanye ntamusezeye ntamukatiye azaba ari we wigendera kandi koko yari imana ibivuze ntumenye uko bigenze wenda mwarimu ufite gahunda runaka ukabona atangiye kugenda gahoro gahoro utamubwiye ngo ubivuyemo byo bikikora cyangwa se ukaka ikindi kimenyetso runaka imana kubera turi mu mugambi wayo icyo wayisabye ko kiba koko kikaba hanyuma rero natwe turi abana ntago turajya kubeshya nyine n'ibibi nk'uko bambwira ati sharire ntago yageze ambeshya avugisha gukuri turi abana hari imyumvire twari dufite ku bantu nyine bafite ubumuga bw'uruhu dutekereza ukundi kuntu ndetse wasangaga rimwe na rimwe n'abana bagenzi bo babona araza kubitubwira bakirukanka bategerana nabo wowe wakuze utekereza iki ku muntu ufite uruhu rwa sharire njyewe nyiri umwana hari abaturanye twajyaga mbona ntabwo nyine simbitindeho ntabwo nabitindagaho cyane kuko burya nubwo nari umwana ariko narasengaga nkumva umuntu wese uko biri kose aba yararemwe mu ishusho y'imana
nubwo haru nta uhitamo kuzaba inzobe kuzaba igikara kuzaba mugufi kuba muremure ibyo nta ubihitamo nkumva rero ko ariko Imana yabishatse ari kuriye yego nimubona rero ari we mbere na mbere kuko twabanje kujya tuganira bisanzwe mbere inshuti isanzwe nubwo ntumvaga ko ari ibintu bizaza ngo atekereze kuba yambwira gutyo ariko kuba yari twarabanje tukaba inshuti isanzwe nkamumenya nkamenya byinshi kuri we niyo mpamvu bitanguye no kumva namwakira nkamukunda cyane ko urukundo rwanjye rwaje automatically nta kintu rwagendeyeho numvishe mukunze kwa gusenga kwacu rero abazimana uyu musore umbwiye gutya we urabibona ute Imana igendemo ibimenyetso binyereka ko ari we ishaka ko dukomezanya ubuzima hari hanyuma rero haciyemo icyo gihe cyose muziranye uvuga ati mwabanje kuba inshuti bisanzwe cyari mwahuriye na Josiane ufashe umwanzuro wo kumubwira ko umukunda bigenze bite cyangwa se kumubwira ko mugiye kwinjira mu buzima mubanyemo ufashe umwanzuro ryari wari utewe n'iki twahuriye aho twahuriye bwa mbere amateka y'urukundo ari maremare ntabwo nabyibuka gusa wenda icyo nibuka kugira ngo tube umwanzuro wo kuvuga ngo dufate icyerekezo cy'ubuzima nari maze kureba kumenya ibyo bintu bine ko iyo byujuje numvaga mu mutima wanjye ibyo bintu umuntu uzaba byujuje rwose akanyemera twakomezanya nkimara kubibona rero ko ibyo bintu bifite niho nahise mvuga ati uko byanjye ko si itariki ntabwo ishobora kundenga ntamubwira ijambo nibura ryange ariko narivuze uri umukunda abantu bose turakompeta abantu mu rukundo niko bimeze ntabwo umuntu aramugizwa n'umuntu umwe utera nyine ushyiramo ya kompetansi gutyo iyo bikunze uramwegukana byakanganye n'ugashakisha ahandi kuko numvaga rero ibyanjye byose abize numvaga rero nari mfite icyizere ko biri bukunde ariko ubwoba ntibwabura birumvikana umuntu uteretwe byose aba yiteguye ikintu ko ari buhakane cyangwa ari bubwemere ibyo byose byari nari mbifite muri njye ibyo bintu keretse niba nshaka ko mbivugira ahangaha ariko ngiye kuvuga nti ibyo bintu bine nimba bitari prive nawe tuwarega nanjye sobe ubona ko ndi umusore regana nanjye nabigenderaho buri wese ntago abantu bose twatugendera kuri kiriteriya imwe ni ku giti cyanjye giti hatagera kugira umva ko ari undi kuvugira ni ku giti cyanjye giti cyanjye hari ibyo numvaga icya mbere cyo abantu badashidikanya Josiane ni mwiza icyo byo ntabwo tubijyaho impaka rwose bakunzi ba Baraka TV Josiane ni mwiza kubibona ikindi icyo cyari icya kabiri numvaga umuntu uzemera kwakira weakness zanjye ndetse nimba naho imbaraga zanjye ziri urumva naho intege zanjye ziri n'imbaraga zanjye ziri uwo muntu tuzajyanamo neza kuko niwe ushobora kukurwaniraho uri ndetse nawe utari numvaga rero ari umuntu umaze byose biba bikavarinze akabishyira mu kantu kamwe icyo kintu azamfasha ikindi gikomeye ni umuntu ugira icyo bita ibitekerezo bibiri ku rwego rwo hejuru yarankujije abantu barayibona yangize umugabo nyine ni umuntu ufite narebye viziyo nziza afite icyerekezo ejo hazaza hazima numvaga ari umuntu uzamfasha kugera kuri za ndoto zanjye narose kuva kera nkiri muto ati niba umugabo nzagera kuri ibi numvise rero intekerezo ze n'icyerekezo cy'aho kigana ari byo bintu biza ari umuntu ushobora kuzamfasha kugera kuri za nzozi nihaye kera kuva nkiri mutoya nkimara kumenya ibyo bintu rero ndayimubwiye ati rwose Imana imfashe nta kintu ngize nsaba Imana ngo ikinyime n'ikitarankubwo nuko ntarayigisaba rero ndavuga ati Imana rwose uyu muntu kumbona bya bintu navuze byo kumfasha kugera ku nzozi zanjye azabingezaho uyu muntu uko mbona bwa bwiza bufite uyu muntu uko mbona ibitekerezo bizima n'ejo hazaza he ari heza mfasha rero uduhuze bigende neza ndiyambika nk'abandi bose nyine nitwaza inoza ndagenda ndabivuga wabimubwiriye sari wabimubwiriye warategura avuga uti ndategura nawe si dusohokane njye kumubwira ahantu cyangwa amubwiye kuri telefone nk'abandi bose urumva nyine abandi baje ni bose
shakisha ibiceri bitiyanye n'urumva ngadari ku munsi numva twaza guhura tugasangira icyayi tukunda koresha terime y'icyayi yes arambwira ati okay ntumaje nyine umunsi azabonekaho arawumbwira ndumbwira ati umunsi twahura tugasangira icyayi ngende iryo jambo rinjyanye yego ndayivuga hanyuma jaze ati bikubwira wowe byakiri bite wari ufite amakuru ariko se akiri kubwira uwo munsi wa byakiri bite wahise umusubiza guti yego byagenze bite ya bigoye kubera yuko ubundi mu buryo bwo kwirinda gutendeka ngo ube waremereye umuntu ngo ube waremereye n'uyu nari mfite umusore dukundana ariko tugakundana ariko narasenze imana ibwira ati nyire muri bya bimenyetso binyereka ko uwo muntu turi kumwe atariwe tuzabana yari yarabimbwiye ariko nyitegereje ibimenyetso bati imana niba atari we bizagende gutya nkibitegereje icyo gihe nirinze kuba nahita nemerera ko twakundana ntabwo nahise musubiza nari nyitegereje koko iby'imana yavuze ko bisohora ubwo rero n'ubundi yakomeje gutegereza ntabwo namusubije aho ngaho ariko maze kubona iby'imana twavuganye ko uwo turi kumwe atari we ntabwo nahise mvuga ngo nyine ngo werikamu ngo byaguciyemo nari mbizi se nubwo ko ari ibyo ategereje nzi yuko afite konegisiyo ari kurebaho ntabwo yari abizi ariko nyine twakomezaga kuganira no kuko nuko n'umuntu usanzwe muzi otomatikari ibintu birimo imana uramukunda ukagira ngo hariya hari izindi mbaraga yitwaje bikarusha ibya mbere n'abandi bose kugira ngo hari ukundi kuntu yabigenje nahise numva pe mukunze ndamwemerera byatwaye igihe kingana iki kugira ngo mwemere cyangwa muri kumwe mu mwatandukana ntabwo yategereje igihe kirekire cyane ntabwo yategereje igihe kirekire naryamye ntabwo naryamye ntabwo ntahe ndetse ko si ubundi ni mu mezi nubwo ntibuka neza ariko ntabwo umwaka warangiye yitegereje bihangana ukwezi kumwe agashyira kugenda kose sakisesi ikenera peyini urababarwa uremera ukababara nyine ni nyine mpamvu ntajya mbona umukunzi ndambirwa vuba njyewe naba nagiye ariko icyawe kigumaho kugenda kose buri imbaraga zikivaho hanyuma rero uramwemereye nk'umukunzi wawe iyo ugize umufiyanse noneho mufite gahunda utangira kumwereka inshuti utangira kumwereka famiye wowe wabitangiye ryari muri urwo rugendo nyine muravuga ati tugiye kubana ntabwo wabana n'umuntu famiye itazi ntabwo wabana n'umuntu inshuti zawe za hafi zitazi mbere bagiye kwereka inshuti yawe n'indi umuntu wa mbere wabonye wamenye ko mudana na Charles ni abakobwa twabanaga babiri kuko nawe ati abantu tubana ubuzima bwa buri munsi ntabwo nagira inshuti kandi nabo inshuti zabo bazinyereka ubwo nibo abantu ba mbere bamenye ko mudana na Charles hanyuma bakibimenya batiki rero bakibimenya w'ikintu bahise bambwira bamwita se Josiane kuko uramukunda pe numvaga amukunda cyane ikintu bambwiye numvise kinkomeje barambwiye ati Josiane rero buriya icyambere ni urukundo niba umukunda kandi nawe akaba agukunda kandi bambwira ikintu gikomeye bavuga ngo kuba umugabo ntago ari ubutunzi umuntu aba afite cyangwa se uko agaragara ahubwo kuba umugabo ni mu mutwe ni mu bitekerezo mbese numva nta kindi kintu na fokasi nagenderaho gusa numva icyo kintu kirankomeje ko icya mbere ari ukuba dukundana kandi kuba umuntu w'umugabo kuzuza inshingano z'urugo nta kindi bigenderwaho atari uko agaragara cyangwa ikindi kindi runaka ahubwo ari ukuba afite urukundo n'ibitekerezo bizima yego wagiye kumubereka wumva uraza kwitega igisubizo nk'icyo baguhaye ntabwo wari witeze ko abantu baza kukubwira
bintu wenda byaba bikukomeza cyangwa biguca intege ngiyeba numvaga nago nari nitaye ko ibyo bari bunceho intege byose kuri cyambere cyo burya afite isezerano ry'Imana biroroha ibintu birikora kuko mbere na mbere niba uvuganye n'Imana bati igihe nicyaraje kandi aje mu ubu buryo rero iyo bimeze gutyo ntakwirirwa ugisha inama ngo mwemere ngo ngire ute muri wowe kwanza n'urukundo Imana iguha urukundo kumvura mukunze njye numvishe mukunze fe birenze n'iby'abandi bose numvaga bambwira neza bambwira nabi gusa bambire abana beza ntibangusha ntibanyumura mu mavuta narindi bo bambwiye gutyo kwitega ngo barambwire ibyo bindi biri negative numvaga ntabyiteze numvaga nta batavuguruza amahitamo yanjye ko byagenda kose nabo rero ntabwo bigeze bambwira bibi hanyuma rero uhereye mu nshuti birumvikana n'umuryango wagombaga kumenya ko ugeze umukunzi cyangwa se ni muntu bagiye kunguka mu muryango uratangiye urugamba rundi rwo kwerekana sharire muri famiye yawe naho uramujyanye ho bamwakiye bate bakubwiye bate bura rero Imana no muhanga Imana no muhanga mfite ababyeyi basenga ubaha Imana n'abakore n'abadeteri barasengaga kuruta uko njye nsenga hasi kuko njya kubibabwira bo nibahamagara navuga ati tuzaza kubereka umushyitsi hari umushyitsi tuzazana umumama wanjye we rero bati se ni umushyitsi umeze ute no mukwe nzaza kubereka umukwe ese nyine abanza kutabyumva ariko yibuka yuko yasara aho yagiye gusenga ngo atari ijambo umukobwa wagiye kukubwira yuko ndetse n'ubukwe burabaye kandi bubugenze neza iryo sezerano yari arifite ariko atazigenze amuhamagarira ngo bimubwire ubwo rero mvuze gutyo mbese ni ibintu n'ubundi bari biteze bari telefone yabaga irege bategereje kumva kumbabwira ko ngiye kubazanira umukwe ubwo rero kubibabwira no twanagiyeyo turabasura baramubona baramwakira kubera ko ari wa mugambi w'Imana n'ubundi yari yantanzeyo nta bindi bisobanuro byinshi bimwe umukobwa ajyana n'umusore wabo tise buranga afite imodoka buriya se ibiki n'ibiki akora iki buriya se iwabo nihe kugira ngo bazane kuvuga ati se umuntu udafite ibi n'ibi buramukundira iki bizagenda gute ibyo ngibyo Imana fe yari yaranyije kubikemura nta bindi byinshi na nta zindi kubaza ibiki n'ibiki gusa iki mubyeyi papa we yambwiye arambwiye ati niba umukunda koko kandi nawe ukabona afite urukundo nta mpamvu yo kutabaha umugisha ngo mubane gusa n'Imana yari yabitubwiye nufashe Imana mu mutima wanjye ni ikintu cyiza cyane Imana yankoreye sinzi icyo nzayitura rege usanga umubyeyi akubaza ibisobanuro byinshi tugurya na gutya kumvuze n'ibyo uvuga ariko ntibangoye ntibyangoye pe Imana yari yabinkoreye yabansobanuriye Josie amuntu agira famiye ngari kandi nta bandi badusenya nyine dusenywa n'abatuziranye nabo cyangwa se abatuzi wenda papa na mama wawe barabyakiriye abandi basanzwe muri famiye cyangwa n'abandi bantu bawe ba hafi nabo bagiye babyakira mu buryo bworoshye cyangwa hari izindi mbogamizi nazo zagiye zibaho nka zimwe twakekaga nive n'ubwo zitaba nyinshi ariko se ntazabaye muri iyo famiye yawe nyine twavugaga ngari aya bundi kavukira yanjye ni Nyanza mu majyepfo kuba ndi Kigali ndi naha rero naho nahuriraga nabo ngo bambwire ngo ibiki n'ibiki ngo gutya na buri cyangwa ibi n'ibi ntabyo no gutegura ubukwe bwanjye umugabo nagiye kubereka umugabo rimwe ubwo abo bari batumiye bakeya nibo bamubonye bamwe nahavuye avuga ngo ngiye gushaka umuzungu ni byinshi kuko uburyo nasigaye bamwe haba abo tuziranye baho bakanyandikira kuri WhatsApp abanyeshuri twiganye Imana ihabwe icyubahiro iguhaye umugabo w'umuzungu nuko yaba ati mufashe tuyishime nyine ntabwo nuko ubwo yabigambiriye bose iyo bakubwiraga ngo umugabo wawe ni umuzungu bose bisaga iki
Niba basi bari ko babibona ubwo nyine nuko. Hari nabambira ngo uzaturahe muri America. Uko niba ariko babibona ako namaze bose murabona ari umuzungu tiyego ngahubwo se ngo nukuri we ngo nako nuwaba tarasenze imana ndure kugukorera ibintu byiza nk'ibyo. Ahubwo ati nyine penda yishima nta bindi byakubirwa mvuga ati oya ngumbahakanye ubwo niba ariko babibona nyine ubwo nuko. Ubwo rero no kwirirwa bavuga ngo twabonye ngatari we ngo ibiki n'ibiki ntabyo nigeze numva bavuga bo baje no mu bukwe bazi ngo ngiye kubana n'umuzungu nyine ngo nuko niba ari uko babibona nyine ngo niko biri nka data gusa nicyo nshimira Imana nta bintu biri negative nta bigambo bibi byo kunca intege bigeze bituruka ku ruhande rw'umuryango wanjye haba n'inshuti zanjye wenda ziri kure zitari nk'abinaha wenda uretse abo tubana nibo bari bamuzi ko yazaga kunsura akabona yansu nyine kandi nabo nta n'umwanya nari mfite wo kubaha ngo bambwire ngo bangire inama kuko burya akenshi umuntu asenywa nuko avuga ngo burase ngo mwemere ngo uyu n'uyu ngo ateye gutya na gutya ngo ngakora ibi ngo afite ibi n'ibi ngo mwemere njye nta mwanya nari mfite wo kujya kubaza umuntu ngo ngire inama niba namwemera cyangwa namwemera kuko icya mbere numvaga mukunda kandi mwumva uko biri kose niba naravuze naratanze amakuru mu rugo banabizi ko ariko bigiye kugenda numvaga nta bundi bujyanama bw'abangira inama bundi nkeneye numvaga narafashe umwanzuro muri njyewe yego Imana ishimwe buriya ubukwe bwabaye bwiza umunsi w'ubukwe ntabwo mwabimenya njye nari impari pe ubukwe bwagenze neza cyane ashabire hanyuma rero ubonye umugabo umugore wawe uramubonye rwose nazi ni muri cyane umuseki gukora mu mbaba bati nabonaga zarashize ahubwo hari amakuru ntari mfite menye uyu munsi iyi twe turamenyesha amakuru nyine urayamenye hanyuma sharire rero ubanye na Josiane nyine watubwiye inzira yanyu yo kurambagiza nk'uko twaze tubivuga uti hari ibiri kugenda bikosoka nyine bitewe n'ubukangurambaga bugenda bukorwa mbere hari ukuntu twari tuzi nyine abantu bafite ubumuga bw'uruhu tuzi ko abantu baba badashoboye tuzi ko abantu baba bimeze gutya na gutya we mwizo mbogamizi twakekaga twatekerezaga cyangwa se abantu batekerezaga n'ubungubu bakifitemo nubwo bigomba kuba bikosoka ntabwo wigeze ugira izo mbogamizi uvuga ati abantu batekereza gutya singomba gukora ibi ngibi wenda ukabagiza imbogamizi ukaba wagenda nyine ukavuga ngo ngiye kurambagiza Josiane ariko ndabizi mu mbogamizi duhura nazo ntabwo byari bikwiye njyewe nakuze n'abantu ba mbere batanze ikiganiro mbere barabivuze nakuze ndi umuntu ugirira icyizere guferinga ni ko umuntu wese yaferinga waba ufite ubumuga udafite ubumuga guferinga byakubaho ntabwo rero mu rukundo nabivuzaga n'intuza ngo wenda umuntu anyanze ko mfite ubumuga ushobora kuba ariko n'uba udafite ubumuga nawe umuntu wiwe yamwanga umukobwa yamwanga cyangwa akamukunda yego nta muntu ukundwa n'abantu bose nta n'uwangwa n'abantu bose ku byagenda kose buri wese bafite uwo yaremewe kubihuza rero nuko abantu bakavuza ngo bibaye kubera ko afite ubumuga cyangwa adafite ubumuga keretse kiba ku bantu bafite ubumuga gusa ariko ku muntu udafite ubumuga w'icyo akoze cyose gihita gikunda aho wenda nabyemera ariko nimba uwo ari wese udafite ubumuga nawe atereta bakamubenga n'ufite ubumuga niba mutereta ntibizabe inkuru kuko iyo ni ikintu kibaho ku isi so ikintu rero ndakunda kwemera wenda ndakibwira abakunzi ba Baraka TV ku muntu ufite ubumuga iyo yakoze ubukwe by'umwihariko ku muntu ufite ubumuga bw'uruhu usanga rero byabaye inkuru ngo ashatse umukobwa mwiza ugenze gutya ukumva nyine babifashe nk'aho ari ikintu kitaba kidasanzwe ariko ntabwo ariko bimeze kuko umuntu wese gushaka urugo ni rights z'umuntu cyangwa n'uburenganzira bw'umuntu rero ikintu bakoze ntabwo kiba gitandukanye n'uburenganzira habwa n'imana ndetse n'amategeko n'ibintu byose ntibe bikwiriye kuba inkuru pe ubwo icyaba inkuru ufite ubumuga wenda yatsinze buruse byagenze gutyo kuko usanga ahubwo nubwo n'igihugu cy'u Rwanda kizanahe abantu bafite ubumuga bw'uruhu usanga aribo bubaka n'ingo zigakomera zikaramba bagasazana
ariko abantu benshi badafite ubwo bumuga bavuga gutyo wenda bitaba n'inkuru ahubwo ni uzanga mu manza ejo ngo batukanye gatanya n'ibiki byose so umuntu ufite umuga rwose nakora ubukwe akambara neza nk'abandi bose agakora ibintu nk'ibyo ahubwo akwiriye gushima ntagakwiriye kuba inkuru ngo ngiye byaci Sio ngana shatse umugore mwiza ngiye sindi mwiza se Yizumba ngo eh mwashatse ngo umuntu ufite umugara umuntu ufite umugabo wenda bwingingo runaka yashiraza n'umugore none ngo wa muntu ufite bwa umugore yashatse umugore mwiza ngo yitangaze kibaza ngo umuntu se ni mubi ntabakaje bareba ishusho y'inyuma nta ibihure n'intekerezo z'umuntu n'imiterere y'umutima w'imbere numvaga rero ngiye kompetisi nakuze ngomba gukompeta mu rukundo uko byagenda kose kandi ikintu naragikoze namukuye mu bantu benshi zane kumvana mu barukuruka muzana muri katolike n'urubanza ariko nyine urijya iyo wigumye ku ntego yawe bigeraho rero imitekerereze y'abantu igomba guhinda uko byagenda kose buri wese wafite umunga udafite umunga ufite uburenganzira bwo gukunda ndetse nabwo gukundwa kuko ni ibintu biba biri ngombwa kubaka urugo rero ni inzira ya buri wese keretse wihaye Imana ariko kubaka inzira urugo ni inzira ya buri wese aba yifuza n'indoto aba yifuza sinzirikana ko hari n'abantu benshi bafite badafite ubwo bumuga uyu munsi bifuza kubaka urugo batarabigeraho cyane ntago rero biba bikwiriye kuba inkuru kuki se umuntu we uri ndagereye mu myaka yakure kuki batamugura inkuru ko yanze gushaka nta bumuga ariko ni mu burenganzira bwe ntabwo kikwiriye kuba inkuru ahubwo nibyo kwishimirwa nibyo kwishimirwa uti nibyo kwishimirwa nyine tugomba kubivugaho kuko iyo myumvire ibigihari ariko uko byagenda kose izacika turabigize neza n'urugendo ntabwo byahita birangira none cyangwa ejo ariko bigomba kurangira uko byagenda kose kuko tugenda tubibona mu bikorwa bitandukanye ngenda mpuriramo nabo n'abantu bashoboye bakora icyo nakora bakora n'icyo undi wese yakora cyane rwose kwenda icyo nakongeraho icyo bita disabilities disability ni impairment plus barriers ni ukuvuga ngo umuntu aje kuba ufite ubumuga urega buriya nyamwiga ko nta mbogamizi zihari umuntu ahura nazo n'ubumuga ushakaga ko ntabwo ufite uyu munsi ibyo uhabwa n'amategeko ubibona ibyo usabwa kubona nk'umuntu nk'ikiremwa muntu ubibona ryahohoterwa rikorerwa ryahezwa rikorerwa abantu bafite ubumuga ibyo byose bitahari bidahari n'ubumuga bushaka bwavaho ubumuga burya bugaragara iyo umuntu ahuye n'imbuzo mbogamizi nk'ibyo nkenera iyo mbibonye buryo nta bumuga buba buhari ubumuga bugaragara za mbogamizi zihari ryahezwa kuko akumva ko abantu bavuga ko umuntu adashoboye nta n'umuntu we numva ugiye gusaba nk'akazi bavuga ngo bakareba ubumuga kurusha ubumenyi ufite diplome hari abo watambukaga ntabwo baguhanyuma muri karasi mbere yo guhakaza akabanza kureba ubumuga bwawe icyo gihe kiba cyapfuye ariko umuntu urahabwa akazi kamunaniye ko afite ubumuga yakureho za nzitizi zose nimba afite ubumuga bw'ingingo bakamukorera ahantu inzira y'igare zanyura nimba afite ubumuga runaka bwo kutabona bakamuhereza ziriya drive biriya bintu bimufasha gukora akazi ke neza ni nk'uko umuntu wese udafite ubumuga yanasabye akazi ahabwa materiyeri zimufasha gukora aka kazi neza n'umuntu ufite ubumuga rero iyo ahawe akazi cyangwa yahawe yagiyeho inshingano runaka agakurirwa uzanzitse zituma akora akazi neza bya bintu bituma akora akazi neza buriya ntabwo akora neza kandi usanga banatanga umusaruro abantu rero bakumva kwita ku bushobozi bw'umuntu kurusha kureba uko ameze cyangwa ku mugezi kuko uwo ari wese warebwa ntabwo wamuburaho ikintu mukritikaho ntabwo bishoboka nta muntu wujuje byose so rero nta abantu bakwiriye kutareba ubumuga bw'umuntu ahubwo bakwiriye kureba ubushobozi bwe kurusha ibindi byose nibyo kabisa ashari ikintu adusobanuriye ni cyiza tukaba tuje kuganira nabo ariko nyine murumva twanize basi ya hanyuma rero ku munsi ujya gucya mujya mu bukwe waraye ute umunsi ubukwe buze kubaho nyine wowe waraye ute njye nararanye amatsiko arenze numvaga hari bitazaba ngo mbona nambaye ikanzu y'abageni mva n'abantu bose bahurujwe nanjye baje kureba njyewe mvune kamera zaje kubera ubukwe bwanjye mvune
numvaga mfite amatsiko yo kubibona n'ibyishimo kandi mbone banyambariye mbone bari kwifuza kunyifotoreza buriya n'umushabizi stari umunsi n'umushabizi n'ayo nabwiye abantu bazanyambarira ku muntu uzambara neza kurusha umugeni ubu nyuma y'ubuko tuzacana amanzi nzamuca amanzi ku mustari umunsi ni ngiye wakozuka ndano mbaga benshi imishije cyane kubona nakurushije ubukwe abona ababyeyi banjye bafasha urugikoze urugendo rurerure n'ababatumiye baraje bateze imodoka baje mu bukwe bwanjye mbishashimye Imana mu mutima numva mbuze icyo nayibwira najyaga naho ubukwe bw'abandi nkareba ukuntu byari byiza nkabona ukuntu abantu bose bishimiye icyo kintu gikorwa cyabaye nanjye rero numvise mbese ari surprise ivuye ku Mana kuko ni benshi babyifuza wenda ntibibe cyangwa se n'igihe kinini umuntu aba yarifuje kuvuga ati Mana nawe uzamfashe unshoboze nanjye nzakoresha ubukwe ukabitegereza igihe kinini ariko nashimye Imana ko kuri ebyiri zwa cumi bose yabanye natwe n'umunsi utazibazirana kandi n'umunsi uba utazagaruka buriya ngo nta kindi gihe ntegereje kongera kugira umunsi nk'uriya ariko numvise binshimishije cyane tinumvise binshimishije cyane rero ibyishimo byawe narabibonye kugeza arise hari padiri amaze kubasezeranya abantu muri kujya gusinyira ko amaze gushyingirwa Josiah bararize ndayibona muri abari kwizwa n'isi kurira kwanjye ni ibyishimo nishimye mu by'ukuri pe burayo ndebye iyi mpeta nambaye numva nshimye Imana noneho umugabo yarayinyambitse mbona padiri amaze kuduha umugisha aha umugisha impeta umugabo arayinyambika numva mbuze uko mbigenza numva ibitekerezo birandenze nshiduka numva ndi kurira gusa nari nishimiye igikorwa cy'umuhango umaze kuba numva amarira araje gusa yari ay'ibyishimo numvaga nishimiye umugabo wamenye kunyakira akaba anyambitse impeta y'urukundo ruzira iherezo muri ino mpeta ijya inyigisha cyane ntigira intangiriro ntigira aho itangiriye ntigira n'aho nagira ngo babibone neza abantu badukurikiye babibone ntigira aho itangiriye ntigira n'aho irangiriye bivuze ngo ni urukundo ruzira iherezo cyangwa se ruzira anyambise rutazagira igihe aho ruzarangirira numvise binshimishije cyane bigaragazwa n'amarira ndahise yashoka ku matama gusa numvise ashimye Imana mu mutima wawe waruzi ko nabibonye nenzi kutayo nagerageje no kwimunyamunya ariko biranga nyoberwa ibimbayeho ubundi mu buzima busanzwe nta kintu kigipfa kundiza nahura n'ibigeragezo n'ibimeze gute ariko kuba umugabo yemeye kunyambika impeta aya marira yari asezera ubukumi yajya buriya se aya ni ibyishimo ntago najyaga ndira ariko umugabo yarandishije rwose sare abari kurira muri abatekerezaga iki ari kurira numvaga nyine agomba kugira ibyo asiga akagira ibyo asanga numvaga agomba kugira ibyo asiga akagira ibyo asanga acara mu marange numvaga hari ibintu nyine ni kugenda jugu wese kutareza ntabyo wari usanze ashari numva urumva hari umugani dusanzwe tuzi twese tutabeshyenye w'ikinyarwanda uvuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda nanjye nararize of course ariko nyine wa mugani urabyumva ndabisanishije n'uwo mugani rero bimubaho numvaga hari ibyo ari gusiga hari n'ibyo ari gusanga byari kumbabaza rero nta gitamba jugunye inyuma rero ngiye byo numvishije mu mutima wanjye urumva nyine nabikora namuhanaguraga numva nagomeza bisiga ndetse asiga byinshi nshimishije ko rero ko kujya kubaza nawe umugore atarize baka umugore bamusohoye mu rugo izindi nimugeza mu rugo atararira byagutera inkongi njya ahubwo
Ese joro ryuke ryagenze bitese. Kandi. Mfakanda se. Gute. Barise. Ndamurira barise padanze kubasezeranya. Urukumba. Rero ibyo joro ryo mu bukere ribaze. Kwarukwishimo nyine. Ndaseze. Ayumva. Ukeje ayindi byatubire. Nibyishimo gusa. Nibyishimo numvise nshimye Imana ubuzima busanzwe. Nari menyereye kwiryamira bisanzwe. Nkaba ndarana n'abakobwa bisanzwe bagenzi banjye. Kandi. Aba numvise nshimye Imana umugabo umuntu tugiye kurarana bwa mbere ari umugabo wanyemeye imbere y'Imana imbere y'amategeko. Numvise binshimishije. Uramunukire niba narabaye umuhungu. Yaziye ntaza gusoza ikiganiro ntabivuze ngenda gushimiye uri umukobwa w'intwari reka ngushimire kuri kamera rwose nabigumanye mu mutima ariko ndavanga ngo nzabikubwira ndetse n'abantu bari kubyumva. Yaziye uri umukobwa w'intwari pe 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 jana kurinda. Nubwo nyine twakoze documentaire tukabaza abakobwa ati bimeze gutya mukuri guhari 90% nuko abakobwa bakemera kuvuga ngo mbanye n'umuntu nakira uko ameze ni bake cyane pe kuko usanga hari ibintu byinshi dufocusingaho dukurikira tureberaho umuntu ariko ngewe iki kintu wakoze ugakunda Charlie ntacyo ugendeyeho ukamukunda nyine urukundo rwa nyarwo uziri uburyarya urukundo ubungu rutakiboneka ariko mbivuge gutyo ruhari ko nerukeya ndabigushimiye akaburi hari kene ndumutazi enda atagira buriya natwe abantu afite umuga muri rusange bwa bw'ingingo kutabona kutumva kutavuga ibyo byiciro byose byafite umuga nk'uko amategeko y'igihugu abyemera buriya turabahanga ndetse turashobora ahubwo ikibura no kudahabwa amahirwe urumva ntago ari urugendo rworoshye buriya gutsindira umukobwa mwiza nka Josiane bisaba hard work bisaba gukora cyane rero umuntu wese waguha amahirwe ugakora ukigaragaza ubushobozi bwawe kugenda kose ikigorana cya mbere wenda gituma abantu benshi bakora inkuru mfite umwanya ngo yagize ibyagenze gutya byagenze gutya nuko bimwe amahirwe yo gukompeta haba mu kazi haba mu bintu byose haba mu matora haba mu bintu byose ayo mahirwe aramutse ahari kandi bakabikora nyine umva ko ari uburenganzira pana kubikora nk'impuwe kugira umuntu impuwe wenda Charlie mushake ko nshaka kumufasha kumugira ukabikora nyine nk'uko umuha amahirwe umuntu wese yabigeraho ikigora cya mbere hari umuntu neza kuganira nawe ufite ubumuga hari ntubamushinjira nyine yakoze ibice byose arambwira ati buriya Charlie hari ikintu mwe mutazi nawe umuntu ahaye aguha ampaye mikoro nkuvuga ibintu biri negative ariko ntazame kwisobanura igihe cyose nyine uhora n'aya makuru yuko ibyo bamvuze hari ukuri rero umuntu wese kumuvuga umukritika utamuha amahirwe ngo agerageze nyine azahora ari hasi ariko dukwiriye kumva ko umuntu nyine wese ashoboye ahubwo ikinyuranyo nuko amahirwe atabangana umuntu rero agomba kwiga rero Josiane akimpaye amahirwe nasinziriye bura nanjye nkwiriye igihembo nk'abadukurikiye buriya nk'umuntu ntakomeze kandi umva success nagezeho yansabye ibitambo byinshi cyane ntabwo naryamye urumva umukobwa se nk'uwo waryama ntabwo aryama utaramwegukana ariko nshima Imana ikomeye cyane yuko buriya Imana ni umuhakazi muhanga inzira zose ucamo ariko burya Yesu y'Imana bari Yesu uko byagenda kose abantu ibyo bavuga byose ibyo bakora byose yego y'Imana bari yego nuvuga inzitizi zitabura ariko umugambi w'Imana ugomba gusohora ku bantu bose bayizera urumva hari igihe afite isezerano ry'Imana nanjye mfite ibyanjye tukabihuza ariko dushimana ko nibura byageze ku musaruro ariko icyo wenda nashimangira nta kuvuga ngo shere ngo byagenze gutya byagenze gutya uwo ari we wese waba ufite ubumuga udafite ubumuga uwimwe amahirwe kugaragaza impano yawe cyangwa ubushobozi bwawe nyine wahora uri hasi ariko ari we wese uhawe amahirwe yo kugaragaza ubushobozi bwawe kugenda kose success uyigeraho icyo kintu abantu bacyumva umuntu ufite ubumuga akwiriye guhabwa amahirwe haba mu bintu bimukorerwa ndetse n'ibikorerwa mu gihugu cyangwa ku isi yose akagaragaza ubushobozi kuko
munsi dufite hari abaminisitiri bafite ubumuga butandukanye, hari abakinnyi b'umupira bafite ubumuga butandukanye kandi bafite amawadi menshi. Ujya wumva mu gihugu cy'u Rwanda imidari yinjira mu gihugu y'abafite ubumuga kandi abandi barakompeta. Uwaha amahirwe wese burya mu bushobozi bwe hari ibyo akora, nubwo utabikora ijana ku ijana ariko muri amahirwe yawe uragerageza. Dukora ibizami, imwe nta egzami y'abafite ubumuga mu ishuri niyo adafite ubumuga, ariko wumva hari abatsinze nari n'abagize gute kandi bose bibuho. Yego rero inzitizi zuzavuyeho tuga umuntu akabona ibyo agomba kubona mu burenganzira bwe avuga ibintu byabari amahoro cyane. Ndashima rero ko nangira nkuye inzitizi mu gutereta kwanjye mu rugamba rw'urukundo uri Imana ikunda. Ariko nta muntu warageza atereta ngo uhure n'izo mbogamizi zose turi kuvuga. Njyewe ntago byabura kuko imyumvire y'abantu ibitandukanye, ariyo mpamvu buriya no kugira ngo umuntu afate icyemezo cyo kuvuga ngo uyu ni tugomba kubana ubuzima bwose bisaba nyine gushishoza. Ibyo byo babagaho nyine hari ubugero kumva ntiyakwakira atanakwakira, urumva famiye ntibyumva, urumva we nawe yanabyumva kumva ngo bashuti banjye ngo banshe intege ngo abandi bakuru banshe intege. Urumva rero umuntu utari proud y'uri we burya kenshi ntabwo mwakomezanya. Ibyo bibaho ariko nyine sinayifata narabyakira mvuga ati no ubwaho ndi sahanje I have to change, ngomba guhindura nyine ngashakisha ubwo nyine urushinge ko rwizenguruka niko ntabareba. Ariko najiye Imana ko byarangiye neza kandi wabibona. Ndabibona ari utegerejwe yaruye. Utegerejwe yaruye nguye. Dusoza ikiganiro, niki kintu washimira Josiane imbere y'abantu nk'ibintu nka bibiri wihangane nakayivuza mfukamo cyangwa mpagaze? Ariko nakayivuza mfukamo cyangwa mpagaze, ariko Josiane mushimira ibintu byinshi. Ndakwera umwanya ndavuga biki? Icyambere nangize ngo ngiye kuzana amafaranga ya doye ngiye kwivuga ni ibintu biva kure urana ntungwe sinzi iki kibazo kimbaza. Ariko ikintu mushimira cya mbere Josiane ni umukobwa mwiza cyane na kibazo haruguru. Josiane umufite ejo hazaza hazima kandi heza. Josiane ni uwemera wikinezi z'umuntu n'imbaraga z'umuntu nyine, ni wa muntu utareba umuntu urumva ntabwo kureba uwo munsi ukeneye umuntu ukureba ejo hazaza kurushwa kureba uwo munsi, kuko never know ubuzima bushobora kuba umunsi bitameze neza ariko buzahinduka. Niyo muntu ukurerwa muri ya ndorerwamo nini apana ka kamiro rikangana gute wenyine afite indorerwamo nini ngari akureberamo kandi akamenya ko aho ugana ari hazima urakureba uravuga ngo niyerekwa. Ikindi mushimira gikomeye ni umuntu rwose abona ko nyuma y'ibyumweru bibiri bimaze kubyibuha se ni umuntu uzi kwita ku muntu wo kuwakunda kandi akemera kumurwanira akamubwira ati nubwo byaba bimeze gutya challenge zose nzahura nazo uzahangana ni njyewe rwose nzakubera icyo bita igikuta kizagukingira ibintu byose bizaza bigushaka. Icyo gihe nagikimbwira navuze ati aba muri famiye yaba hehe yaba mu nshuti ze kuva we dufitanye intego imwe ati kubyagenda kose akakiyemeza tuzabana. Numvaga aho ngaho rwose nkomeye, numvaga ibyo ndi gukora byose mfite nyine umuntu ndi kubikorera urugamba rwose mfite umuntu uri kundwanirira n'indwanyi n'indwanyi. Arabizi ko buri munsi agira izina yitwa ariko ntibimbaze ry'uyu munsi na mwiza kuri Barakati. Ariko ni umuntu nyine w'indwanyi kandi uzi guhitamo agiriwaka iyerekwa rizima. Yego ya siroga ivuga ngo disability is not inability, kugira umuga ntivuze kudashobora. Icyo kintu naracyumva ngira amahirwe rero umuntu ufiteho nose kuri ngiye kuyoga. Nuvuga ngo umuntu ufite icyo bita inclusive education wenda wagize amahirwe yo kwiga kuri iryo somo ryo kujya hari ibintu abakora bafite hari ibintu bafite muri we ku buryo afite ubumuntu nyine yumanitse nayo nayibona. Buri muntu ukunda kugira icyo umushimira biba bigoye, ariko arumva umuntu wemeye kumubera umuntu w'umugabo bihe byose
kandi akambira ufunguzo rw'umuryango wanjye ibyo byose no umuntu wo gushima igihe cyose ntago mushimye ko mfite ubumuga ahubwo mushimye nk'uko nyine uwo ari we wese agira ibyishimo byizima yo abonye umuntu bazafatanya urugendo rw'ubuzima. Thank you so much. Okay, God okay. bless you. Okay, okay. Nago wabura kubyiwe nago ibintu mwanyakirije ni byiza cyane niba ari byo rya buri munsi nago wabura kubyiwe. Je zatagira ngarera. Kwa mutatse nyine. None kondorogo ibindi biracyaza. Eh, ibindi biracyaza. Wowe n'icyo washimye arasharire imbere y'abantu badukurikiye anga. Je bya namushimira ni byinshi. Ni byinshi pe. Sinzi bashirire kina none cyambere cyane cyane kumva mukunze cyane cyane pe umva mfite amahirwe akomeye arusha yabandi shire nago anyima shire bura hari ibintu abakobwa bagira hari ukuntu umuntu mukundana ugasanga ni wa muntu ukuri kure ntakube hafi rero nta haba mu bushobozi bwe bwose bushoboka no naganye mu bushobozi bwe nta kudata focus ndabimushimira. Thank you. Nago minsi yose twamanye haba ubuzima bwa fiancaye ibyumweru bibiri ashize tubanye nk'umugore n'umugabo ariko nta kintu namushinze pe ambereye umugabo mwiza nifuzaga mu nzozi zanjye ntacyo namushinze ni byinshi namushimira ariko nibyo birimo pe tunakira tukirambagizanya ntabwo yanyimaga gusange ngo wenda ngo ndababara nubwo nda nta bushobozi burenze avuga nyereka ati gutya na gutya mwaga iki umwanya cyangwa haba umwanya rangaye ntangira rangaye ari kintu nubwo avuze ngo n'amafaranga afite ishuri afite amafaranga buri nago mubizi oya nyakuneka hafi ubwire impamvu yafite mu mutwe cyakoze marimo oya no nafatika kikubera iki kuko shure nubwo atagira ayarenze ariko yirise ku kibazo cyose nagira ntabwo njye numva mbabaye ngo numve mpangayikishijwe no kuba nkifite kandi ahari ujya kiyayo ni ngombwa nubwo adafite menshi ya mirenge ngavuga ati ndabikora kubera ko mfite miliyoni hanaha biki n'ibiki ariko abikora abikira ku rukundo amfitiye aka yakararega ubwo arabizi kahari weza yemo na kimana itamureye pe kuko nimamvuze kahari rero reka nagahara arabyumva neza hari abagabo usanga pe bafite amaduka bafite amamodoka ari ugasanga nubwo afite iyo modoka umugore ntashobora kuyigendamo cyangwa ugasanga nubwo afite amafaranga pe umwana we ntashobora kuba yamushyira mu ishuri ryiza ngo yige ugasanga mbese umwana we niwe ahora yifuza iby'abandi uko abandi barya uko abandi babayeho kandi mu by'ukuri umubyeyi we afite ubushobozi bwose bushoboka rero shirwanye ntavuga ngo nta mafaranga afite mu bushobozi afite abasha guhaza kwifuza kwanjye niyo mpamvu rero adakavuga ngo ntayo afite kuko ndanyurwa urakoze cyane ubu ngubu rero wamaze kuba umumama oya wamaze kuba umugore ubu ntatse inama ku bakobwa bari kwinjira mu kigero barimo rwose ntago naba nibeshye nashaka araza kuzitubwira inama ku mukobwa uri kurambagizwa n'umusore cyangwa se ibyo agomba kugenderaho inama muri rusange wagira umukobwa uri kurambagizwa n'umusore nyine bajyana mu cyiciro namwe murimo ni izihe baho umwana w'umukobwa je inama naha umukobwa umukobwa uri mwirambagizwa ikintu cya mbere no gusenga Imana gusenga Imana pe hanze aha hari abasore benshi hari noza kukurambagiza atari uko gukunda cyangwa se atari uko afite intego ifatika yo kugira ngo zakugire umugore aba agamije kugira ngo
gishimisha aro kugushaka ibyishimo byako kanya kubirangira twese turabizi twese mbogamize ntazahuye nazo cyangwa gutakariza igihe cyangwa kugutesha igihe kuko wenda ashobora yari bisaba ibintu abasore bagira wenda kubera yabonye mugenzi we tuvuge wenda mugihe ubuya turakundana wowe kamenya ko dukundana habati buretse nkwereke nereke ko uyu musore ura mukobwa ari biri hanze wowe ukaza atari uko unkunda ahubwo ari ukugira ngo ushake impamvu zo kugira ngo dushwane n'uyu nguye nta kindi nta yindi papasi ukaza ukanyiyereka nk'umuntu ufite gahunda yo kubaka ariko mu byukuri kugira ngo usenye iby'uyu nguye even niyo twavugana kuri telefone ugahita wenda ari n'ibisanzwe ugahita wamuhamagara tuzi ibintu tuvugane na runaka ngo nawe ufite abakobwa ngo murakundana ugasanga ariko iyo usenga Imana uri umukobwa usenga Imana ikwereka kuba umumaro n'uwo utari umumaro kandi iyo usenga Imana none ugira ubwirinzi ugira umutima utinya icyaha wa wundi nubwo yaza kwiyoberanyaho ntago azanga kwitwareho uko yiboneye ngo wemere ugira limiti ugira aho ugarukira amen murokore wacu ikindi mvuze icyo gusenga ukabaza ugasenga Imana ubese kubaha Imana muri byose ukayigisha inama mu bikorwa ugiye gukora ikindi kintu ntabwo ari abakobwa najya gukunda wenda ngo ibyo ni byo nagendeyeho ariko nabonye ari ikintu gifasha cyane kuko iyo ugiye gukunda nawe wirinda physical appearance uko umuntu agaragara iyo nzajya gukunda reba nk'abari abakobwa babe mu bukwe bwanyu se ari beza kuburyo nakiyangiza physical yabo se buriya ikintu cya mbere ntabwo umuntu uzaba umugabo cyangwa umuntu uzakubera uwo mumaro ntabwo ari uko aba agaragara neza ibyo ngibyo nta yego aje afite physical appearance nziza ni byiza ariko nanone focus mu mitekerereze ese ibitekerezo bye ni ibihe ese uyu muntu ashobora kuzangeza ejo heza hanjye hashobora kuzaba heza ndi kumwe nawe igihe tuzaba turi kubana icyo ni cyo kintu wakagendeyeho cyangwa se ikindi nanone bakobwa ntabwo ari byiza kugendera ngo ubushumba ubushobozi umusore yaba afite kuko abo basore bagira ubushobozi barabukuye mu nzira zitandukanye uyu munsi akaba ufite ejo bikanga icyo kintu ntabwo wakigendera aho wagendera kuba umukunda nawe agukunda utagendeye physical appearance ko agaragara ibyo ni ibintu nababwira cya mbere ukareba urukundo umufitiye ikigero ruriho niba ushobora kuzamwihanganira muri weakness azagira igihe muzamubana cyangwa se nawe niba ashobora kuzakwihanganira igihe uzaba ufite intege nkeya utakigaragara uko ugaragara uyu munsi ukareka ibyo bintu ashobora kuzabyihanganira bakobwa ngira ngo mwumvise rero ni ukwihata amasengesho shari dusoza we abasore twebweho n'ibisanzwe nta musore usenga pe ni bake cyane nari nkubajije ko wasengeye umugore utambeshye ushobora kumbwira ko atari cyane cyangwa bitanabayeho ariko buriya abantu babyumvishe nivuga amazina nitwakomeza usenge akantu karimo karimo ko yane kose kandi abantu twiganye kera barabizi niga ubutare urumva inyigisa nari umuntu usenga nubwo nyine kigali rigenda dutwara kuri tene no gushakisha ariko ikintu cyo gusenga cyo konegisiyo yanjye n'imana yo nta kintu nyishidikanyaho imana irankunda kunkunda rero uhora inyitura ibyiza ejo ikazana urumva namwe yabazanye ntababeshye ni mwebwe televiziyo ya yutube nshoboye guha mesaje cyangwa gutanga ikiganiro ibiro namwe kera ntabikunda ntago numvaga nyine natwarega twitwa baraka of course numva nyine nakubwira ko natwe twitwa baraka tv ntago bari kukitwima natwe nyine turi abanyamugisha kumenyana nawe n'iby'agaciro kumenyana natwe n'iby'agaciro twese nyine tugirana umumaro twese turi abanyamugisha Patrick Charles dusoza rero nanyuze Patrick karabo n'inshuti yanjye cyane adusoza rero nuko nabivugaga uti bwe bwagenze neza cyane nari mpari na bwatangiye mpari busoza mpari subwo ngiye se ndogoshimirwa nanjye narahabaye pe umunsi wose
na weekend ya keke yanyu hari byinshi rero tugana ku musozo eventually washimira mu kwe bwa batumye bigenda neza umwanya nuwawe dusoza nusoza ndamugara microphone na ufashe yonge ya nibyo byatabisoza rwose akubwire jambo rimwe namubwire indi ikiganiro gihumuza okay urakoze abantu bashimira bo ni benshi imana yampereho umugisha batandukanye ariko mbere ya byose ndashimira imana yuko urugikire mu muntu hari byo baramuteganyirije nanye ndashimira yuko nibura rwose ndashimira yuko yampaye urugo kandi mu rugo rwiza mwabibonye n'abantu ni famiye njye mvuga ni famiye y'umugisha ni urugo rugendwa ruhana ikaze abantu bose rwose ushaka kugira kureba urugo rwubatse rubanye umahoro azakora urugendo shuri aze kwa Shari na Josiane ibintu ni amahoro ndashima Imana rero ko isezerano ryayo ritajya rihera byose mu bintu byose twaciye mu bukwe bwacu bukaba bwaragenze neza ndayishima bimvuye ku mutima mbona kwishima izarebwa n'abantu benshi rwose imbere y'abantu ntanze uvamye yuko nshimye Imana imirimo ye n'ibitangaza yadukoreye tukagira ubukwe bwiza mu bushobozi buke twari dufite rwose Imana ndayishimye ku mugambi wayo itagihera kuba yizera ibandi nshima ndashima umuntu wese wanteye inkunga y'amafaranga ndetse n'isengesho mu bukwe bwanjye bukaba bwararangiye amahoro uwo rwose Imana izasubiza ahantu yakuye mu buryo bwose mu bushobozi bwe buke mu bihe bitari byoroshye bya covid nta kazi ntaki abo bantu Imana ishobora byose izajya iha umugisha n'abantu benshi kuko nagiriwe neza n'abantu nzi ndetse n'abo ntazi mu bukwe bwose baransapotinga ibintu bigenda neza rwose na Baraka TV yaduhaye video nziza abantu barayibonye nimvuye ku mutima ndayishimira Imana igihe umugisha kandi igomeze kurijya hejuru irebwa n'abantu benshi mu bibyo bihugu bitandukanye n'ushira Aziya, Oceania, Amerika, Europe ibyo byose na Afrika wose mugomeze mukore subscribe noneho abandi bantu nshima ndashima abantu benshi first ndashima organization yacu yitwa OIPA aba n'abayobozi bayo ubukwe bwanjye babugize ubwabo umuntu wese araburutse yese yumva ashaka gutanga contribution ye kugira ngo ngire mariage nziza ababyeyi baba bana bafite umwe w'urubu butandukanye abo bose ndabashima bambaye hafi mu kungira inama n'ibyo byose ndashima ababyeyi bange barashyigikiye kandi nabo banurwanira ishyaka umuntu wari ukomeye nibagiye gushima Josiane rwose yambereye indwanyi nziza ngera ku ntego undi abandi bantu batatu nshimira ndashimira umugabo ntago mvuga ibyo akora ariko ndashimira umugabo nimba nyumva umugabo witwa Freddy ndamushimira vuba ku mutima kuko ari mu bantu batumye ubukwe bwanjye buba Imana izahe umugisha ni umugabo mwiza yandwanira ishyaka rwose ariyumva umugabo witwa Freddy Imana izahe umugisha undi muntu nshima kuva kera ugiye nyine ibintu bigenda neza umuntu bita Nicodemus ya ni umuntu much respect to him Imana imugisha n'umuryango we n'abandi bose abo mvuze n'abo ntavuze Ivan Impano of course inshuti nziza Ivan thank you so much God bless Imana igihe umugisha uriya musore ni umuntu w'inshuti yanjye kandi ahora ndwanirira Ivan aho uri hose Imana iguhe umugisha kandi igamize yagura ibikorwa byawe waririmbiye abantu baranyurwa uzongere unagaruke no mu rugo azagaruke mu rugo rwawe barakira gutanze uzagaruke abo ndabashimira n'abandi bose bagiye bandwanisha aka aho twakorera ukwe biki abanye abo bose umuntu wese wumvishije ashimijwe nuko nakuze ukwe abari kudukurikira uyu munsi ndabize neza babonye ko mfite famiye nziza wo gukora subscribe kuri iki kiganiro ni ukuri kw'Imana Imana iguhe umugisha kandi ni kiri hello sorry hello mano bites sawa sawa ahamagaye ndi kuganira na Sharire Ewa, nubuna musu ye nawe ni uze guhunga manurira hivu kabisa kuri Baraka TV. Nimeze vites. Sanisa, sari ya rajirati. Naja ndi la hivu ndi kujumu cheni sonda. Nukua susuru chijawa ni mubuke, uzaza murugo rijari nao uvijenze neo. Nuku
kwango no kuvuga ngo Charles dufitanye gahunda nari namuretse ngo ave muri hani munsi umva bo yayivuyemo rwose turi kumwe Charles dore impano ayo namuretse ngo ave muri rwose imbere ya Baraka TV nagushyize abantu nshimira rwose bakoze uko bashoboye uko ibwanye kugenda neza kandi abantu benshi barabukunze abantu bagukunda ndagushimira contribution yayo rwose narakwikundiye ibyo nayo gukunda twarahuje Imana igumugisha kabisa ibintu ni amahoro ntabwo nzi ko bagwamagaye live ariko nari ndimo mvuga nyine abantu nshimira mu kwe bwanjye batanze bakoze uko bashoboye kose bigende neza mbona ndaguhamagaye twarahuye nyine turahuza twanahuje mbere yuko duhura uri inshuti y'umuryango weza garuke n'umugore akubone afane agatimba muri guturayo ubu ngubu turaza kwivuga ko inyuma ya kamera nzakubwira tuzane oya yimbiro ndayibutse tekubwire live ndayibutse nara saa turi kumwe ndaza kuguhamagara mu kanya ntacyo narakoze cyane abo ni abantu nshimira mpoza ku mutima umva umuntu wese wakunze uyu muryango nawe Imana imumugisha ndabizi murabukunda muri benshi mu bihugu bitandukanye rwose ntimwishidikanye indimi turagerageza kuzivuga uzakenera kutuganiriza mu Cyongereza cyangwa Ikinyarwanda tuzamuha ikiganiro kandi ni karibu kugira ngo ndabizi neza ndi kumwe n'Imana urugo ruzagenda neza ni urugo rugira inshuti rugira buri wese ushaka kuba inshuti y'umuryango ni karibu ariko kuza ntabwo ari ugutandukira inshuti ari umurongo ntarengwa niko bimeze murakoze cyane mwakoze gushimira ababanye namwe kugira ngo ibirori bigende neza Imana yakoresheje hanyuma rero dusoza kuri Baraka TV nk'uko mwari mudukurikiye ababwiye ngo mukore subscribe nari nicaye ahantu heza nabasuye imisozi kabisa meza fresh hari amahumbezi hari ibihingwa ibishyimbo nabonye ibishyimbo bimeze neza mwaje gutura ahantu heza dusoza rero reka mbe madamu wa microphone nawe urayifite hanyuma rero ni ijambo rimwe mwabwiye undi ikiganiro nuko agiye atagihumuza ubundi nanjye nahengere mu rugo aho naturutse murakoze cyane naragira icyo cyo mbwira umugabo nkunda kandi nuko hari abantu bifuza kuzadusura ariko batabashije kubona nomero zacu za telefoni nabitekereje numva pe nayitangira ahangaha abantu bakagira bakatanga itigo uwo dusura atazabura uko abaza hariho n'abazi kera mwaburanye barabona ino video bakaba babamenye tanga itigo nacyo tiba yanjye ni 0 7 3 8 5 904 0 7 2 ni no kuri WhatsApp ndabaha niya WhatsApp 0 7 2 3 8 5 904 iyi nomero ya WhatsApp rero WhatsApp y'umugore z'uko ndabyemera ariko ubwiye ndatanga iyanjye da cyangwa tubaye umugabo WhatsApp rero kuri umugabo okay ariko umuntu wese washaka kudusura yakandika kuri Black TV tuzajya tureba comment kugira ngo yadusura gutanga nimero yeah of course yeah watch inbox wazibaha bakatugeraho biroroshye uriya gutanga nimero ntabwo biba byoroshye ariko wakenera kutuvugisha kudusura n'ibindi bitandukanye yakoresha iyo nimero y'umudamu yamuhaye ariko njye nkoresha 0 7 8 7 3 8 3 5 0 7 8 7 3 8 5
iba kuri WhatsApp ni Charles yatwandikira kudusura ariko gukora subscribe buriya ni nko kudushyigikira nta kibazo mu bikore njambo rimwe tugasoza turibwirana Nijya mubwira njya mubwira se ntago njya kure iyo ijambo navuze turi kwa padiri turi imbere y'ababyeyi turi no mu rukiko icyambere iri mu cyongereza ndavuga ati I do love you and I will always do yagijera ndagukunda kandi nzahora ngukunda yego nanjye ijambo nakubwira umugabo wanjye nawe n'imana ni uko ngukunda kandi nzahora ngukunda iteka ryose wasa kumva umugambo asa ni ibyo yakubwiye kuri uyu munsi